Pira kwa Bodo, zamuka, atera akantu, attention, Bodo! Ndikumana Bodo teye agatari rikomeye cyane, umunyezamu bariteze Dani arungurutse inyuma ye asanga rwanyeganyeze. Ndikumana Bodo umukinnyi w'umuhanga cyane, mbese ishoti rikaze, umunota wa mbere, amasegonda atari yuzura neza. Aya ni amateka. Reba uburyo bakinye inde pira utangwa hariya vuba vuba, Bodo arekura agatari n'umunyezamu arebye asanga tayari. Ibi bintu narimvuze ni amateka, abantu ntibanyumva ukundi kuko Wabonye pase yatanzwe na Kabura Muhammad. Nabikubwiye, bafite tiri y'abantu batatu batatu, navuga ngo barimo baruzuzanya. Kijana amecheza maridadi sana, mimi na ndani ya 18 na tayari Goal! Erike mpira amepiga ukaingia ndani, imemimina jamaa akapiga kichwa. Polisi wanapata bao la kusawazisha, lakini kocha bado hajaridhika. Pasi alipogeuka nyuma akaukuta mpira unacheza na wavu. Timu ya Polisi wanapata bao la kusawazisha kupitia Ngenda Hima na Erike ambaye amefunga goli la kusawazisha kijana huyu. Eric Ngendahimana, nakubwira yuko ni umusore wari watugaragarije Real Mario yuko ubona ko afite inyota cyangwa se ideni nka kapiteni wa ekipe. Ibyo yazamutse, pasi yatanzwe hariya, arawufite, attention, tanga pasi kwa Bodo, penalty, penalty kigaragaje penalty. Abasore bakoze build up, bagenda binjira hariya, hanyuma Polisi asa gukora ikosa kuri Bodo. Reba umupira wari utanzwe hariya ku ruhande, ahita amutikura hasi Manzi Iberto Senser. Nibyo, yamukubise akurura n'ukuboko. Nibyo. Ibyo byose birarengera rutahizamu. Akaba anahawe n'ikarita itukura kuko yari yamaze kubona ikarita y'umuhondo, ikarita y'umuhondo ya kabiri. Abasore barapfukamye basaba Imana ngo bashyiremo iki igitego. Ugiye kuwutera nta wundi ni Ndikumana Tresor muhawe nayo gade. Umunyezamu arapfukamye asaba Imana. Reka turebe hariya arawufata, biragenda bite? Bateze, bariteze, Tresor! Ndikumana Tresor, umwana w'Umurundi, ahindukije ku nshuro ya kabiri umunyezamu ikipe ya Polisi bariteze Dani. Iyi minota ikipe ibonye contre attaque vuba vuba, barinjira bakora ikosa kuri Bodo, Tresor aba ateyemo igitego cya penalty. Tresor Ndikumana, penalty ye ya kabiri atsinze. Bande hano aravuga ati nkabira ibi ni ibiki bakoze? Ibi ni ibiki bakoze? Ibintu Senseri akoze ntabwo ari byo. Penalty itewe neza cyane na Neza Ndikumana. cyane, Trezor ayiteye neza cyane, arapurasa umuzamu yari asa nkaho yari aturutse agatera neza. Kipe ya Polisi baraza kubyibazaho. Dore ahangaha ukuntu bahise baserebura, bahise baserebura. Gura dekoderi ya Azam TV ku mafaranga 50,000 yonyine, tukongera ifatabuguzi ry'amezi 2 kuri bouquet ya Azam Play. Ushobora kandi kugura abonnement ukoresheje MTN Mobile Money, Airtel Money na Tigo Cash, ndetse no ku baduhagarariye mu gihugu hose. Azam TV, imyidagaduro kuri bose.